Ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV, n'uwo muhungu w'abanyarwanda Jesu Kristo wamipanga icyongere mu nkuba, umwami w'abagore. Musaza harya wowe wakwita Urakoze cyane umwami w'abagore. Nge nitwa Gateto Olivier, nkaba mba mu gihugu cya Denmark, nkaba mfite channel yitwa Rwanda Nordic TV. Iwawa wa mukanyiko. Iwawa wa mukanyiko cyane. Ariko buriya ntabwo mujya muhurira mu isoko. Eh, birashoboka ariko kino gihugu ntabwo ari gitoya, ariko birashoboka. Ariko nge ntabwo ndamubona. Ntabwo ndamubona amaso ku maso. Nawe ntarambona. Amakuru mfite ngo nuko baherutse kumwirukana mu nzu bana. Narabyumvise mbyumvise ari wowe ubivuga, ariko naje naje kubaririza ndavugana ariko gasuka ari amakuru aba yakuye ba. Naje gusanga undusha amakuru kuko nanjye narabikurikiranye. Kaza ubwizo kuri. Umuntu bita mukanyiko. Eka ko baturanye. Umuntu bita mukanyiko bamukurikira 5 kwa 5. Nibyo. Ngo cyaragiye. Narabibonye urarese. Ngo cyaragiye gisakuriza gisakuriza abaturanye. Urabona amazu amazu yo hanze abari abameze nk'ahari bibaho, sibyo? Yuvuze ukavugira ku ijwi ryo hejuru kano no mukanyiko we nta navuga abanyahuza abantu batangira kujya bagira nahunda nibi aryo wakoresheje iye terime ngo ngabari maracuragura ajya gahitse ariko cyo kigira kuri cyo kigira nka nyari nyari ariko hari undi mudamu sinzi niba umuzi bita kuri Facebook yita Ozares Watch. Ariko amazina nyakuri yitwa Watch Louise. Uramuzi? Watch nde? Watch Louise. Watch Louise. Oya iryo iryo uvuze rya mbere njya ndibona niryo niryo zina nzi Ozares Watch. Ubona cyane akoresha cyane kuri Facebook. Ukunda gutuka Rwanda cyane. Hari umugabo nabonye bakunda kuba bakorana Emmanuel Hakizimana w'umunyakibuye uva ahantu za Rutsiro uriya nge rero nakoreye za Kibuye nakoreye Kibuye nk'imyaka ibiri za Rutsiro na narakoreye nkora mu bintu bijyanye na microfinance y'abarimu nabajije abarimu baho barambwira bati turakize ikintu kigabo iki cyaraho bagiye ati kandi mbere ati leta yabaye leta FPR mufata neza arakora meze neza nta kintu atifite n'ibintu byinshi cyane atafite ibintu byinshi cyane kigali byumvikana neza ko ashobora kuba abeshya abo bakorana afite amazu urumva atafite amazu atafite imishinga myinshi cyane hano mu Rwanda ati na za Kibuye rero sindeba ukuntu aba yita ko aba muri opposition kandi afite imishinga akora hano ati biradutangaza ariko nanone ntibyadutangaza ati kubera amafuti ye kubera ko ngo yari afite yagiye hanze afite umugore n'abana n'iki arabata ajya mu bandi bagore ibyo byo ni private life ye ariko abamuzi neza bavuga ko batunguwe n'ibintu asigaye yaragiyemo akihisha mu inyuma ariko mu by'ukuri afite message ngo ashaka gutanga ariko ngayo nguko ni groupe harimo n'abapadiri bahariya nyine za Rutsiro ni groupe y'abantu bagera nko muri 5 harimo n'ababa mu Bubiligi ariko urebye uwo mugabo cyane cyane n'ukoresha uwo mukobwa none ndagira ngo nkwaze Olivier nk'umuntu w'umwexpert ku bijyanye n'urubuga rwa Facebook ko ari wakunda kubarizwa ibigarasha byinshi buriya ni ukubera iki Facebook urebye ugiye kureba niyo yatangiye niyo abantu bose bahereyeho kuri ku bintu bijyanye navuga ngo social media niyo yari hit rero abantu benshi aho kuzabona ko barimo barayivaho
bagana bagiye bayivaho bajya kuri YouTube ubundi abandi bajya kuri Twitter ngira ngo nka Padiri Nahimana wakundaga kumubona kenshi cyane akunda gukoresha izina ngo gahamanyi Simon Pierre urumva ubu ngubu yabivuyeho ntago ubona ko akiri active cyane none yabijyaho gute yarapfuye wa mugani birashoboka kubera ko birantangaza cyane umuntu wari Simon Pierre gahamanyi kuri Facebook abantu bamuzi neza bakavuga ngo ni Padiri Nahimana n'uwundi muntu kuri Twitter kuko akoresha icyongereza cyinshi cyane kandi abantu bamuzi neza bavuga ko ntacyoze Nahimana akiriho ibintu byinshi bijyanye no gupfobya u Rwanda ndetse no kurwanya yari abifatanyije n'uwo bita uyu mugabo w'urinete bamwita Frimani bikorwa singira nkaho Frimani bikorwa uyu Frimani bikorwa afite ama password y'ibyo bya account bya Simon Pierre gahamanyi Nahimana akimara gupfa wibuke ko Frimani nawe ari mu bantu bakomerejeho umuvuno wa Nahimana wo kwiba ibigarasha bigenzi byabyo ubwo nawe yageragezaga gutanga passport mpimbanye ngo zaziriza online kugeza ubu ngubu sindi buvuga amazina ariko hari umuntu ufunzwe kuri ubu ngubu azira kugendera kuri iyo passport ya PDF cyangwa cyamuhaye cya Freeman ibikorwa ariko aho ufite amakuru cyane ndakwizera yewe mba mfite amakuru by'indani biriya bya Serije byirirwa byidogadoga hariya ku mbuga nkoranyambaga byo Serije yigeze kwiba muri uwo rugurinizi baramufata bahita bamwambura icyangombwa cyo gukora muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika niyo mpamvu uzamubona kugira ngo abone umugati bimusaba kuba yatuka u Rwanda nibura igihe kingana n'amasaha abiri ku rubuga rwa YouTube ibyo bikamugaburira asigaye afite live noneho koraho amasaha menshi cyane buri munsi ariko njye nibaza uriya mupira wa gisirikare urimo inzaratsi uriya mupira wa gisirikare ahora yambaye ubamo inzaratsi aya bamubeshye ko gukorana na Kayumba kugira ngo amwumve neza ariko agomba kuba yambaye gisirikare n'umuswa des ariko mirutse kubona muri commentaire hari umuntu umubaza ngo Ben rutabanana n'ubu muzatubwira ryari ahari cyaramugoye cyane kugisubiza bura nta kindi kintu cyansekeje nko kubona umuntu nka Kayumba arya buriya Kayumba afite ipeti rya genero ni mege genero ni genero yes ibaze umuntu nka Kayumba nyamwasa arimo arampigira yemezwa izo mipango nindamuka ngeze mu Mutara uri kumva nagira mu Mutara nkagira ndetse no kuri boda nkakura mu mupira nkamubwira nti mwaravuze ngo muzankubitishunda kandi muze mu nkubite bibabananiye wumvise ko ikigarasha bita marara cyaranye cyarivugiye cyonyine muri space ati hariya ho waranyemeje kandi marara ngo yarakubeshye nta nubwo ahantu yakubwiye ari iwabo reka reka none buriya ndagira ngo nkubaze undi muntu bita ngo kobwa Marie Rose wowe umubona ute kobwa rero uriya Rase igihe nta kindi mbona ari mu rukundo ari mu rukundo akoreshwa none se kujya mbona na babandi bakora amarangamutima y'urukundo abenshi bavuga ko ashobora kubakundana na marara ndi kubona n'abakorana nabo ko mufata nk'ikigoryi hari igihe kimwe uzamubona yahinduye imvugo bamwe nigeze no kubona barimo baramutuka bavuga ko noneho yagiye ku ruhande rwa FPL ubundi ukongera ukamwumva yagarutse arimo aratuka FPL rero araho nge numva marara bari nko muri space marara gahita muzibya ibyo nkubwira ngo ayoborwa afite ayoborwa n'amarangamutima y'uriya mugabo biranavugwa cyane ntago ari wowe wenyine nako ntago ari njyenyine n'abandi padiri hari umupadiri bita ngo padiri galicani sinzi nimba ujya umwumva namuzi ari mu kigurupe kimwe na n'uwo ngo twavugaga nyakwigendera padiri galicani
urikumva buriya ngo yigeze gusambanya kobwa aramusambanya koko aramusambanya ngo akigira nka rastic nukumva ngo iyi ni inkuru bwa mbere kobwa mu mateka ye yumvise ntangiye kujya nyitatura ubundi yari yarama wenyine ubwe kuri telefone yarambwiye ati gasuku hari ibintu umuntu ashobora kuvuga n'ibyo adashobora kuvuga nta mwana ikobwa ngo uhaye kondisiyo imwe yonyine urikumva fa mu byo urimo ujye urega kwirirwa buri kanya ubeshya kubonye ukajya gukora inkuru ziguhereza amafaranga kuri YouTube nta kibazo ariko reka gukora inkuru zibeshya kuko ntabwo wabuza abantu kujya bavuga urikumva Olivier kandi abafite ukuntu yigize umutagatifu cyane ndamwani wowe inkuru zibeshya inkuru zituka abakuru b'igihugu babeshyera kubera ko ushaka uburaro n'ibiki byose mu Rwanda hari ahantu henshi cyane ushobora kuba watura ukajya kubaka igihugu cyawe nawe nk'abandi banyarwanda bose nuramuka wongeye gukora ubwo bubwa wiri gukora nzabivuga ibyawe na padiri galicani urikumva padiri galicani buriya n'umuntu bita naho imana atarapfa yigeze kubivugaho yigeze kuvuga ko naho imana yajyaga ashaka nawe ngo gutereta kobwa ngo nawe ngo abaye kubita ngo kuri kwa gahunda ya cini noneho padiri galicani bro ngo yigeze kwisambanyiriza kobwa hafi kumuturitsa hafi kumuturitsa buriya kobwa ntabwo wamubona agenda agenda atagataga ni nk'imbata nukuri ibi nkubwira ntabwo ari ukubeshya Olivier agenda atagataga ni gutya ngo ariko amakuru mfite ni uko ngo na nyakwigendera yajyaga azinaha ngaha ngo muri Danemark nyakwigendera naho imana ngo gusura nyakwigendera naho imana yajyaga aza gupfura mukankiko ariko mukankiko uzi impamvu yatangiye kujya yemera akavuga ati noneho twatsinzwe nigereye iwabo mu rugo mu rugo iwabo abaturanyi ntashatse gushyira kuri kamera nibo bantu bambwiye ukuntu si umubyara yabikemuye neza papa we umubyara yarabikemuye neza ngahita amumena urutirigongo ahita amumena urutirigongo buriya nayo mpamvu uzakunda kumva kuvuga ngo abagabo ni imbwa iryo zina iryo zina niryo jambo akunda kurivuga kubera ko si umubyara ni imbwa nyine noneho se ko ibyo bikorwa ni imbwa n'ihene ntizibikora ntabwo sinzi niba ubyumva nabyumvise ibaza umuntu yajya agatukanya kwigendera naho imana avuga ngo agenda yimya urabyumva ariko ngagenda yimya so naho imana yari yaramufashe nk'agahene kagenda kimya kubera ko bose ari ibisimba we arasenzwa urikumva ari nayo kintu cyabaye bro ijya bintu bigaragara rwose uramutse mu nzu ubyumvise ntabwo wasinzira pe reka ngureke rwose ngewe mufitiye amakuru ya ndanje next time nshaka kuzaguhamagara nkakubwira n'amakuru ya ba Paul turayishimiye nkakubwira amakuru ya ba Theophile aje Theophile umuzi hiki ubundi byo turangiza muze mbizi Theophile wirwe yitwa ngo ni Theo Mpoze wa mugaragu wa Kabuga umugaragu wa Kabuga Felician nawe ngo mu gihugu cy'Ubufaransa ahantu bita Ruwe urikumva yaragiye arabyimba mu mafaranga akabuga Felician akajya ngo yirirwa yisambanyiriza indaya z'abazungu azikubitaga ikintu bita impare ubwo nyine abakuru baraza kuza kubyumva iyo mvuze impare barabyumva kubera ko ngo ntago yigeze akorerwa circoncision ayo niyo makuru mfite njyewe ni ibintu wiziye neza cyangwa wumvise ni ibintu wumvise ni amakuru mfite kandi mbanyafitiye gihamya none ze nari mbizi ko umwana w'umuzungu yamuhagamye
amafaranga yakaboga burya niko yariwe eh kugira ngo Teofile Mpozembiza hombe byatewe nuko umwana w'umuzungu yajaga kwamira mu nzu cyamaze kumwikubitira impare kimuhereza amafaranga make kino no mukobwa arisaza arisararanga zisaranga kiravuga kiti nta bundi buryo bwo kumucika reka ngende mu cyuma cyo kumuheza amafaranga gihita gikora mu gikapu kirimo amafaranga ati yose urumva urugo rigira ubika amafaranga mu nzu kino gende ukibika amafaranga mu nzu umwana w'umukobwa abonye amayero ati aha hantu ntabwo ndi buhamye ndaguhamagara polisi biba ngombwa ko umwana ahita ahamagara abagangsta bahita baza bazamuka hejuru ahantu arara hejuru nyine uri kumva muri apartment baraza bahita bamwambura iki bahita bamwambura uyu mafaranga bamaze kumwambura uyu mafaranga nanone shebuja yaramaze ku ngabu ari ku mapingo yaramaze kujya mu ipingo none kiburi gishoro ngo ari ku gatebe ki kafe kabica ubu nimbwa rubebe nimbwa rubebe Teofile Mpozembizi kandi ubu nawe yirirwa beshya beshya ibyana by'ibikobwa bituye muri za Kenya bituye za Marawi urakoze ahubwo ubutaha nzagutumira dukora ikiganiro muri tubamenye oya niko bivuze nshakagiye kujya mbatwika muri ubwo buryo kavuga ibyabo byo buriya kobwa nanze kuvuga ibintu byendagira ngo uyu munsi gusa mbanze mwoherereze kano kabiryo ndabizagaza kumugeraho ubwire ntiwabonye ko natangiye kuvuga story zose akigana segonderi ukuntu ngo bajyaga bamutiribura bakamutiriburira ahantu ku iteme birangiriza ngo kabyara yes ngo akunda abasirikare kubi reka iyo mpamvu noneho yihambye kuri Marara kuko Marara ahora amubeshya ngo yari umugihe ariko ubu ni umugeshi nka Marara utarigeze ajya ku rugamba na rumwe reka dukore subscribe cyangwa tubireke yes iyi ni Gasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda jesu mipanga icyogere mu nkuba hano kuri Gasuku mukore subscribe cyangwa murorere kuri Rwanda Nordic TV Rwanda Nordic TV mukore subscribe muri benshi bagende bakore subscribe cyane hejuru asante sana umusaza nakoze cyane grand friend sawa sawa.